Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba The Sun Rwanda. Ubushize twari twabaganirije ku bworozi bw'imbata, abadukurikiye ngira ngo murabizi, tugenda tubanyurizamo muri make uko bigenda ziyongera. Ngira ngo niba mubyibuka neza twatangiriye ku mbata imwe, nubwo tutayigaragaje tukaba twari twagaragaje ubushwi yari ifite icyo gihe. Ubu bwarakuze, murabona ko zimaze kuba nyinshi cyane mukurikije uko muri kubibona namwe, n'abadukurikiye mugenda mubibona, ubwa mbere twaberetse uko zari zingana, ubwa kabiri tubereka izazikurikiye, ubu ngubu murabona ko izazikurikiye zimaze gukura kandi urabona ko zimaze kuba nyinshi cyane. Ndetse wowe wumva ushaka korora imbata rwose akaba ari umushinga twagushishikariza kuko zikura vuba, zirororoka kandi ikindi cyiza cyazo kidasanzwe ni uko zo zitajya zirwara ugereranyije n'izindi nk'inkoko cyangwa se n'ibindi biguruka. Zo ntabwo zikunze kurwara, niwo mwihariko zifite. Ikindi imbata rero zikunda amazi cyane ku batabizi, ni byiza kuba ufite imbata ukayiha amazi cyane kuko bituma igira ubuzima bwiza, ntabwo irya ibiryo byinshi. Kubibaza ngo hari abagize kumbaza ngo imbata zaba zirya ibiryo byinshi, wenda akaba ariyo mpamvu zikura vuba cyangwa se umuntu akazihata amavitamine, ufite vitamine waza zakura neza kurushaho, ariko si na ngombwa kuko nk'izi ngizi uri kubona gutya nta vitamine na nkeya tujya tuziha, ni gutya tuzirera tukaziha ibiryo bisanzwe nk'ibyo tugaburira inkoko, benshi bibaza ngo zirya iki, ariko ibiryo by'inkoko zirabirya, nibyo zirya, ubundi ukaziha amazi ahagije, imbata zawe zikura neza cyane. Murabona ko uyu mushinga waba ari umushinga mwiza cyane wabiteguye, kuko urabona imbata tumaze kugira zose zikomotse ku mbata imwe, zarateye ziraturaga, izindi zirongera ziratera ziraturaga, ndetse nk'ubu ngubu dufite izirariye zikurikira izi ngizi, zikurikiza izi ngizi zakagombye kuba zigiye gukurikira izi ngizi. Nyina yazo iraraririye. Urabona ko korora imbata rwose yaba ari umushinga mwiza cyane. Benshi bajya bavuga ngo imbata zigira umwanda, gusa si byo. Buriya ikibazo cyo kuvuga ngo zaba zigira umwanda ni uko ziba zinywa amazi menshi, kuko zikunda amazi cyane, ariko iyo wazitayeho neza ukazigirira isuku ahantu ziba, nta kibazo rwose cy'ibibazo bijyanye n'umwanda kubavuga ngo zaba zigira umwanda, nta kibazo cyane. Ku bashaka kumenya byinshi rero bitandukanye ku mbata, bazajya batwandikira muri komenti, ndetse komenti, share and like ni byiza cyane byadufasha, kuko hari urubyiruko rwinshi ruba rutazi ibintu bijyanye n'ubworozi cyangwa se rwibaza ngo rwabikora gute, bashobora kuza tukabagira inama y'uburyo babikoramo, ni umushinga mwiza cyane mu gihe gitoya nabo bagatera imbere, bakiteza imbere nk'urubyiruko.